waba warabuze ugufasha mu buvuzi bwa kinyarwanda gana Muganga Gakondo agufashe. Afasha abantu benshi kurokoka urupfu ndetse n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kuko bagize amahitamo meza bakongera kubaho neza ubuzima kandi buzira umuze. Muganga Gakondo afasha abantu bose gutandukana n'indwara zirimo nk'amarozi y'ubwoko bwose, nyabingi, ibihato, ibitegano, ibihuhirano, inyatsi ndetse n'igicuri, hakiyongeraho n'amarozi y'ibigaburano. Akarusho kandi ku ndwara nk'umwijima, impyiko, igifu, kunanirwa gutera akabariro ku bashakanye ndetse n'indwara nka rubagimpande. Abafite ibyo bibazo bose Muganga Gakondo bakoraho rikaka. Kubifuza ubutunzi namwe ndetse n'uruhereko ni mugane Muganga Gakondo kuko mwe mwashyizwe igorora. Kuba tuye mahanga namwe igisubizo cyabonetse mwashyizwe igorora. Amamvu yo gusiragira mu gahangayika mwibaza uko ubuvuzi bwabageraho kuko dukorana na DHR tukabagezaho imiti yacu ndetse na serivisi zo babuze urubyaro. Namwe nimuze Muganga Gakondo abiteho abahereze umuti hanyuma mugende mu byare hungu nakogasha. Erega Hamagara nicyo gishoro dufite giko.